Itangira ry'amashuri ryageze, kimwe mu bintu bizakorwa muri iki gihe ni ukongera gusubira gusobanurira abana mu rugo iwabo amasomo, cyane cyane nk'abana bari mu wa gatandatu primaire, kugira ngo bazatsinde neza. Aba bana rero mu gusobanurirwa, bamwe baba ari abakobwa bagasobanurirwa n'abarimu b'abahungu cyangwa b'abagabo. Uyu mutipe rero we yari arimo kumbwira ikibazo yagize gikomeye cyane cy'ukuntu agiye gusubira kujya gusobanurira wa mwana ufite imyaka 14 kandi ufite igikuriro gihagije. Uyu mwana akaba amaze igihe kinini amubwira ati rwose ndagukunda ndagukunda, ndetse ngo niyo ari kumusobanurira aba ari kumureba mu maso cyane, akamwitegereza nyine akabona amufitiye urukundo koko. Uyu mutipe ngo yaguyemo kugeza ubwo batangiye gusomana, none agiye gusubira kongera kujya kumusobanurira, kandi vakanse zari zishize nibura byatangiye kumuvamo, afite ikibazo cy'uko bizagaruka. Shuti yanjye, urimo urashaka kwitwaza ngo umwana afite igikuriro bla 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 bla, aracyari umwana ndetse cyane. Reka nkubwire ngo uretse n'uyu w'imyaka 14 n'umwana w'imyaka 17 n'umwana. Uyu mwana w'imyaka 14 cyangwa se 17 ntabwo uzigera uvuga ngo aragukunda, ntabwo uzigera uvuga ngo arakureba bien, ngo akureba neza, nta kintu na kimwe uzigera witwaza. Ni ukuvuga ngo already ibyo wamaze gukora uyu munsi byo gusomana nawe umwana w'imyaka 14 kandi uri kujya kumusobanurira amasomo, iwabo baguhemba ngo umusobanurire amasomo, ubu ngubu nabyo birafatwa nko kumuhohotera. Urimo uramuhohotera uyu mwana, urimo uramuganisha kumusambanya, kandi ni icyaha gikaze cyane. Ndagira ngo nkwibutse ikintu kimwe, iki cyaha gishobora kumaza imyaka 25 mu buroko. Tekereza ku myaka ufite uyu munsi, utekereze igihe igihano cyawe cyazarangirira, imyaka uzaba ufite n'icyo wari kuzaba ugezeho iyo utajya mu buroko. Mu yandi magambo, igihe uzaba umwicaye iruhande utangiye kumusobanurira agatangira kongera kukureba neza no kukwibutsa ko agukunda, wibeshye ushaka kongera gusomana nawe, hita utekereza uburoko, imyaka 25 mu buroko. Urebe beze imwe niba wayigurana kujya mu buroko imyaka 25. Ya? Hanyuma nkubwire ngo niba kandi wumva udashobora kugenda ngo ukore akazi ugomba gukora, byaba byiza usezeye nonaha. Amafaranga uri gukorera ni make cyane, ntago wayagereranya no kwangiza uyu mwana. So uyu mwana urimo kumwangiza. Reka nkubwire ngo ibyo uyu mwana atekereza nta kintu na kimwe bivuze ku byavuga. Afite imyaka 14 ari mu bwangavu. Kimwe mu bimenyetso by'ubwangavu n'ubugimbi ni uko umuntu atangira kugira urukundo rw'abo badahuje ibitsina. Icyo gihe bivuga ngo uyu mwana w'umukobwa ashobora gukunda umwarimu umwigisha, ashobora gukunda umugabo uzi wabo, ashobora gukunda umusore baturanye, ashobora gukunda uwo muntu wundi ari kwerekezaho urukundo yakunze. Niwe ufite inshingano zo kwibuka ko uyu mwana ari mu bwangavu, kandi ko imisemburo umubiri we uri kuvubura ari iri kumusunikira gutangira gukunda, atazi ibyo ari byo, ataranabigiramo experience, ataranamenya ukuntu babyitwaramo. Ni wowe ufite inshingano zo kumurinda no kumurinda gukora idega. Ubwangavu bwe akazabuvamo neza, akaba umuntu mukuru anezerewe, avuga ati mana warandinze nabivuyemo. Ariko nutangira kumukoresha amadega nonaha, ugiye kumutera ibibazo byinshi azicuza mu buzima bwe, namara kuba mukuru nawe utiretse. Ya, nakugira inama rero nkubwira ngo kuba yakumva gukunze cyane ni ibisanzwe, umubiri uri kuvubura imisemburo ibimutera wimufatirana nabyo ngo umukoreshe amadega, ahubwo wowe umuntu mukuru unibuke igihe harimo, nibiba na ngombwa ubashe kubimusobanurira ubimusobanurire, cyangwa umushakire umuntu wo kubimusobanurira amusobanurira ibyo bihari gucamo n'uburyo agomba gukomeza kwitwara n'ingaruka ashobora kuba yagira mu gukundana n'abantu bamuruta, abagabo bamuruta, gutwara inda atateganyije, kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina n'ibindi bumenya akwiriye kugira, ariko cyane cyane kugerageza kumva ko ibyo yiyumvamo atari ngombwa akabikora. Niba yiyumvamo gukunda abagabo ntabwo ari ngombwa yuko akundana nabo, niba yiyumvamo kugukunda wowe ntabwo ari ngombwa ko mukundana. Igihe cye ntikiragera, aracyari muto, amenye n'icyo amategeko ateganya n'ibintu byose. Ariko reka nkugire inama nkubwire ngo zibukira, ntabwo iki ngiki ari ikintu cyo kuza gusabira inama.